yangu huu ndimivuko nunge miteka nuduhozo tetu neteze nejo nejo bundu njezeyo shenjewe nizu wanje zajangu hii mutu sina tusirine mvuko nerure nda kumwiza wa moko jumutima shenge we mwiza wanje Kujyana kukayezi kamwe gasuma kakumporeze shenge we mwiza wanjye inyenyeri z'ijuru zarashizo surwoga ndazigutuye mama izihirwe mukundwa Shenge we mwiza wanje Yeah.
Thank you.
Yo
kurabana byanze bikunze hari utuntu tumwe na tumwe batumvikanaho byanze bikunze hagiye habaho iyo egizerisisi yo kubabarira si ko bimeze ni no kwihangana gukora urukundo ryawe kwihangana utihangana ntabwo wakunda ihangana ntabwo wagira ngo urukundo rwawe utabarira wagira ngo urukundo rwawe utabaho mu mubiri ukabarana kukurushaho kuba intungane ukabarana kukurushaho kukurushaho kugenda mu nzira y'imana mugenzi wawe ukamufasha muri iyo nzira ibyo rero byaboneraho ufashije abayobozi bakugeraho ufashije no kubaho mu buzima n'isengesho iwanyu Thank you.
Thank you.
akamaro twese kubwa Kristo Umwami wacu. Nyagasani Yezu ibuka abatukana n'abasakaza badusharikana hamwe n'abanyu bose. Nibakunze kiriza kugeza ku ndunduro n'abasakaza batinze urukundo rwe mu mitima yanyu. Nyagasani nawe gutegereza mu ishimwe mizero amahirwe n'amazu kwemera gushingiye ku isuka rye. Kibanira haru umubana kakubera imfura wajya gusaza kagusubiza ibusore. Uko nguko niko waje mu buzima bwanjye nyifatire n'imicura bindura wayagacira maranga mutima yanjye nibibarika ibyo mukundira. Sukongeje urukundo maze nshira inyota ibyo ndabigukundira. Wameneye ibanga wari warahisha abandi ibyo ndabigukundira. Ibeta yamye urukundo ibyo ndabigukundira. Wameneye ibanga abandi batazi. Numubano w'abageni bacu Dominique na Clementina bifuje kubibuka gushyira ku mugaragaro bagasezerana imbere y'Imana ukundo rwabo bakaruragiza Imana. Icya kabiri ni uko umwana Sabe, tu não
Niduhuze imigambi gusa duhuze kw'imitima itera uwanjye mu wawe teranikirize niduhuze amabanga gusa nubwo dufitanye menshi usobanuye amahirwe mu buzima bw'umuntu amafunguro icyarimwe uretse abageni abandi mukomeze mwicare abageni ndabasaba guhaguruka bonyine izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu duha umugisha Nyagasani uhe n'aya mafunguro atunga imibiri yacu adutere imbaraga zo kugukunda no kugukorera ukore ugushaka kwawe ndetse umugisha wawe usakare muri uru rugo no mu barugenda ndetse n'abazarugenderera neza yawe batunganye kandi bahore bagutunganiye ubu n'iteka ryose mu izina ry'uwaducunguye Yesu Kristo amen cyangwa tusa mu icyaha mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu mwese muryoherwe wamfashiriza aba bantu bataricara rero hamwongorera buriya simbizi buriya rero niko domine bahabaye inyoye umwe nabanza mwe Ubukwe ni bwiza, rwose buranezeza.
cyane nziza kandi burahesha data icyubahiro ubukwe ni bwiza ubukwe ni bwiza ni bwiza bose buranezeza burahesha kandi burahesha icyubahiro imuremera umufasha mwiza w'igikundiro umukwiriye ngo babane iteka mu buzima bwose kandi bahimbara icyubahiro kuko ngo hataha ujya mu ijuru ariko bashaka gusubira imuhira abo ngabo rero buriya ntabwo twabapfukirana hari abashaka kugira icyo babwira aba bageni bacu ashaka kubabwira ngo mbonete indi ntambwe buriya ushobora gusanga hari abo bagiye basanga muri ubwo buzima babumazemo iminsi nubwo namwe ntabwo muri bashyashya nubwo muri bashyashya yeee buriya nyagasani arabakunda kandi yaberetse ukuntu abakunda niyo mpamvu yabigaruriye uyu munsi sibyo akaba ariyo mpamvu ngira ngo ndahera kurindira kuri wowe mama ndubatse mfite umutware n'abana babiri ariko nyine uyu yari umushoro wanjye wa kera kera twidumbaguza tugira gutya ubwo rero ngemvamo musiga inyuma yanjye musize inyuma yanjye nsigara musengera gutya ngo mana uzamushumbushe ubwo rero turishimye ko bakorwa n'ibyiza arakoze kuba yatweretse umugeni ntabwo umugeni wacu ngiye nari muzi neza najyaga mubona kuri telefone ukuntu ariko muri make tubifurije urugo ruhire ntabwo twavuga ngo bazabyare bareke kandi barahetse ahubwo basubireyo nta mahwa ubwo rero muri make impano yanjye yo impano ifite ukuntu ntabwo twakinnye ntabwo wa muntu ufotora ari he ufotora uyu nguyu kuri tubifurije urugo ruhire nzabyare mureke nzadushyingire Dominique rero na Clementine uyu munsi rwose twafatanyije namwe mu birori nayibagiye kwibwa ngene twahise bayeruza gutuma abavaranye na Dominique twadutangiranye safayira nsanze muri radiyanti kandi nawe dukora nawe tukaba tugukora na nyine mu ngubu tuba ndi kumwe na bagenzi be babiri nabo turi kumwe harimo uwitwa pacifique hakaba n'uwitwa jean felix bose turakorana ntabwo twabonye umwanya wo kuza arabizeza n'impamvu yabeze nuko tumerewe ariko nta kundi nyuko akazi bigenda tukaba rero twishimiye uyu munsi w'ubukwe n'abatashoboye kuza rwose bakubwira twifurize umunsi mwiza ejo nabwo byaratunaniye kandi nabwo urabizuza impamvu tukaba bifuza kuza ngo tuze mu ibibazo by'umwana ariko ntabwo byatukoreye kubera akazi kari katwunamiye hejuru Dominique rero uyu munsi ni umunsi w'amateka rero na Clementine agiye kubyibuha wenda uriya ugiye kujya wabyibuha rupfu noneho rwose umeze neza tukaba rero uyu munsi twakubwira ngo karibu mu ishyirahamwe ry'abagabo
no gusezera kwa bari abasore arose baracyara abasore kuko basezeye umunsi rero natwe uko tureba ejo hari mugenzi we nabuze ufite ubukwe ejo mu gitondo ubu niyo tugiye kwirukanka ngo tumurebe nawe kuko twese ntizashobora kujya kubera n'ibibazo nyine bya covid azajya gusaba no gukwa kandi n'ibintu by'umuryango ntabwo bajya kumutwara ariko nkatwe nimugore umuntu akagira akavuga ati uzagira umunsi mwiza rero mama wa Dominique ni umuntu tumuherekeza twese twabikuraho ariko dushobora kutaboneka ariko abonye nk'ibyumwe ibintu byo gushimira buriya imanza zo twazumvishije ni ugukunda no kubaha ariko Dominique n'ubundi nanjye nagira ikayi ryanjye icy'ingenzi mu kunyurwa ni ukunyurwa nitwa rero biriya Edivina yo ku muryango mwiherere yitwa biriya Gatoya hanyuma rero nanjye rwose nk'uko uriya ubanye hafi y'umuvumba natwe umuvumba dufashe neza ntacyo dutwaye nyuma baduhaye n'imbaraga kugira ngo tuzamuke tugire aha hose ho tutaduheruka cyangwa se bafate bari hasi rero nubwo mumaze iminsi mu minaniro hari uburyo urazi kandi Imana ikomeze ibahe umugisha twese iduhe umugisha hanyuma nanjye ndishimye ndanezerewe buriya iyo Imana bayisabye ikintu ukwiye kumutima kigo nagumye nsaba Imana cyane kugira ngo nanjye abana banjye bazagaruke mu Rwanda neza kose muri uyu munsi rero sirenze buriya ngo ibyishimo byarenze umuhari yabura n'icyo avuga nawe yaza akagira ku ruhande umwana twabateguriye nk'abana mbese no gutsumutse rero nabagenda akantu gato cyane ariko nyine Dominique ni umuvandimwe twakuranye turaturanye n'umuryango mbese anangira inama mu bintu byinshi bitandukanye nafite intege nke ngenda mbona zimwe na zimwe kuri uyu munsi rero byanshimishije nanjye nabagenewe akantu fataho akantu mbabwire ngo mukomeze mbabwire nitwa Leonidas abatanzi uriya we anyita ngo ni Dadi Leo kera nigeze kuza gusura aba bantu mbivuge byose ngiye kwihangana simbivuge ariko ndabivuga kera Martina yari ameze ukuntu Dominique yataha akavuga ngo ihangane mpita mubwira ni kandi hano harimo umuntu kandi nakukaza wari uwanyu abyemera mbere y'uko mbivuga nuriya mwamubonye yitwa Guinderive arabinyemerera none nawe araje mutumiye impano Dominique twabanye ku ntebe y'ishuri imyaka itatu iziguro n'uyu muturage twe turi kumwe ye n'abandi Dominique ntabwo wundi bumuvuge uyu ntabwo ari umuturage njye buriya hari ikintu kimwe cyatumye nkomera ku mubano twari dufitanye ni gake cyane ubona abantu bakomeza urukundo rwo ku ntebe y'ishuri ubundi abenshi urukundo rwo ku ntebe y'ishuri rurangirira ku ishuri bakigendera ariko hari ikintu kimwe mwigishije benshi
ariko kure nyinshi twari tuziranye okay zitabashije gukomeza kandi twabonaga ko zikomeye kuruta ako mbe muzakomere kundo rwanyu ruzarambe nkarakaririmbo nubwo ntigeze numva bakaririmba batari bugashyiremo ni mugoroba muri bukumve bwitwa ngo ni umugisha utagimba umunsi umwe muzicare muyimire muyinyungutire mwumve ikivuga kandi mukomere murakoze ngira ngo rero ni byiza cyane mbere na mbere gushimira Imana uyu munsi wagezweho n'impuhwe z'Imana muri rusange ndishimye rero kuba bano bana banjye bageze ku munsi ukomeye umunsi bereka Imana urukundo rwabo nimbwa ngo abana banyu bamwe bari bazose ngo ni abana be gute kugira ngo mubyumve neza Financia, mamá Arira, mushiki wanjye mukuru. Eza kuzwe, ngira ngo rero mu gihe cyashije twagiye dusaba Imana ngo kuko ibibazo ku micogore kugira ngo ubukwe bube none iri gihe cyageze inkoni hiri igihe sibyo ngira rero ndishimye cyane ariko mbere na mbere nshimira Imana kandi nshimira n'aba bana bagerageje kumvira Imana bakabagarira urukundo rwabo guhera mu ntangiriro bakarusigasira kugeza uyu munsi bageretse Nyagasani tunabasabira nk'umugisha nk'ababyeyi urukundo rwabo ruzarambe kandi rugumeho rwera imbuto kandi imbuto nyinshi ntabwo rero igihe kizagera noneho tugira n'umwanya wo kubahaba ubukwe ku mugaragaro ibisharagati tubyubake habibu naha no kwivuga byazamo abantu bakivuga turi benshi tutigishe kuri ubu buryo tukicara mu rugo iwabo w'abana ibyo bikagenda neza natinze rero bana yego nishimye dukomeze kubaka urugo kandi urugo izindi ngo zifuza kwahukaniramo keza kuswe akajambo murakumva gafite igufwa reka nange rero mbahungurira uyu munsi utawuma reka ryose ndakurabuma uyu munsi iteka ryose rero harimo gushyikanya batisiramu n'ibindi byose kugira ngo aho rehaka nubwo amatora tuzi ko ahora ariko hari igihe amuri bigenda nakongeza yaguje hanyuma urugo rugakomeza murakoze cyane mbere ya byose mbanje gushima Uwiteka kubw'uyu munsi mu by'ukuri hari abantu benshi batanzi yitwa Murasira Jean Claude ntuye hano mwizi karitsiye ndishimye ku bw'iki gikorwa cyabaye uyu munsi cy'umuvandimwe buriya hari umuntu umwe wigeze kumbwira ikintu kimwe gikomeye arambwira ati nshuti buriya uhurira mu nzira hari igihe mushobora guhurira ku ishuri mugahurira aho mukora mugahurira n'aho muba nagize Imana rero ngira umugisha wo kugira umuntu twenda gusa tugiye kugira n'amahirwe akomeye turahuza tujya tuvanga hano mu gipangu nta muntu ugira ibye ibintu byacu byose ni ibyacu ahantu hose ngeze ndidagadura nabaye mu iki gipangu mamaze nk'imyaka 7 yaje aha nsanga ariko nashimiye ababyeyi bamureze nk'abazi ni umuntu usabana ni umuntu ushobora kwitabaza kandi n'iyo haba ari nijoro mwijimu uhari agutabara vuba vuba naje kumva rero ari bifite bakuru bahari bava muri iki gihugu bajya kuba hanze ariko naje gusanga ndamuruta naje gusanga nubwo nta mukuru ubura mukuru we uyu mugabo rero ni imfura cyane Dominique n'umudamu we Uwineza nta mvirope mfite
ariko amvirope buriya ziba mu buryo bumwe cyangwa ubundi yewe yigeze kubwira umuntu umwe nti ababyeyi bashobora kugushakira byinshi ariko niba gutestinge ko ushobora kuba hari icyo wakorora aba bantu mbemereye intama bazagende bashaka ahantu bazahiragira niba hanyuma bazambwira inyijyane kugira ngo ariko mwe bifanye ntabwo ndi umusatsi kuko uyu Uwineza Clementina ni mushiki wanjye akaba nkurikira bwa gatatu ubu nawe ni muramu wanjye nkaba naje nsanze nka muramu wanjye na mushiki wanjye ariko byongeye guhagarariye umuryango papa na mama na bashiki banjye na barumuna banjye ariko aha ngaha ndi kumwe na murumuna wanjye nawe nkurikira bwa kane akaba agwa Uwineza Clementine nkaba ndi kumwe nanone na muramu wanjye washatse mushiki wanjye ngwa mu ntege bwa gatandatu akaba ari uyu akaba ndi kumwe nanone ngo twakwita muramukazi w'uyu nguyu ari we mugore wanjye akaba ari umukazana w'iwacu akaba ari uyu nguyu akaba ari umwuzukuru akaba ari n'umusaza ubwo rero mu by'ukuri nyine twaje tutari kumwe n'ababyeyi kubwo impamvu runaka ariko tukaba tutwaza inshuti ntabwo twabura muri ibyo bintu by'umuryango imana twabageneye ubugezi bw'ubwitange bwo kugira ngo murakoze kuko abavandimwe bacu biciye mu muryango bari w'abana b'imana bari baratangiye gatoya ariko ubungubu babinjiye ku murongo muzima twishimye twabaragije imana icyo tubifuriza ni ugukomeza inzira batangiye bagakomeza kwiragiza Imana urugo rukubakira kuri Kristu kuko ari we washinze umuryango kandi ni we ubereye umuryango inkingi ya mwamba cyo rero n'aka kanya nababwira ni ukubabwira ngo ugorubwire nanabasezeraho ibindi tekinoloji yarabikemuye kuzamuka tuba hafi mu by'ukuri nubwo nabaye marene ni igihe kiba kibishatse kuko aba bavandimwe twari dutoranya aha hafi kubera ko nakundaga kujya muri gurupe nkagira ikinyotera cyo kuza kubahamagara ngo tujyane akabaye mu muryango arameze nk'aka ntimaze turatanga ituro nimuze tujyane gusa umugabo yakagombye kuba ahari yararwaye ariko nawe yamfashaga nibura ko tugenda tukishimira yuko twese tuzamuka aha ngaha tujya Saint Famille iki kintu rero cyo cy'ikinyotera ni igitonyanga cya Roho Mutagatifu ukwiriza buri umwe wese kugira ngo agire uwo abera nibura navuga ko ari nk'inkingi yegamijwe mu by'ukuri rero nanjye ubwo ndi hano ndishimye kandi ndabashimiye kubera ko mwatubaye hafi kuko byibura Dominique aza kutereka izi nzoga ntagire uwo abona byari kuba ari ikindi kibazo ariko ibyo byose ni kubw'urukundo rw'Imana bikomeje kuduhamagaza
maze wa mwete twagiraga kera nizeye yuko nubundi tukomeje Kristo Yesu kuzwe murakoze nanje kugenda ntavuze nka marere Guhuza mu kugumye na wagukunze